Muraho amakuru yanyu karibu twige hamwe ururimi rw'amarenga ariko tugiye kwiga alphabet ndagusaba kugira ngo uzikurikire neza nge ndi mwarimu witwa N K U R U N Z I Z E Nkurunziza rya kabiri njyewe nitwa D H N N Y nshatse kuvuga ngo ni Nkurunziza Dan none muri rwa marenga njyewe nitwa Guruki karibu cyane muri alphabet hari ibintu ugomba kwitaho kureba neza cyane icya mbere kumenya uburyo ukoresha ikiganza cyawe muri alphabet ikiganza kireba ukunguko gutya muri buno buryo ndamutse nkakizana mwabona buryo nabangiye gukoresha imibare ariko kubera ko tugiye kwiga alphabet ikiganza kiraba gutya gihagaze cyemye kiri fix gerageza ubikore kizane ikiganza cyawe kibe gutya kubyo turi butangire kwandika ikiganza cyawe kigororotse muri buno buryo ya murakoze cyane turahera ku nyugute yitwa A A ni cya kiganza ufata gutya ukaza ukakigonda gutya ukakora A iki gikumwe kiri hejuru A kiganza gihagaze gutya uramanura gake gake uze A iyi niyo A mu rurimi rw'ikinyarwanda no mu rurimi rw'iki rw'amarenga kabiri turakurikizaho ba ba kiganza cyawe kizane gutya nk'ibisanzwe none ufate n'urutoki urunguru use noneho nk'urugonda gutya urwerekeza mu kiganza hagati iyo niyo bita ba subiramo ku nyugute ebyiri turangije kwiga A ba gatatu nkuko musanzwe mubizi icyo kiraho ni ca cyangwa se si mu rurimi rw'icyongereza ca ca reba ikiganza kuntu kimeze gutya cyari kimeze gutya ikiganza noneho urafata use nk'umuntu noneho ugonda intoki zose n'urutoki rurebe hasi iyi niyo ca nambirindutse gutya urabona ko ari ca sha wazengurutsa gutya wazana gutya wakizana gutya urabona ko inyugute ari sha kane inyugute tuzi yitwa da da kiganza gihagaze gutya none urafata zino ntoki eshatu rimwe kabiri gatatu uzizane noneho zifatishe ahangaha mbaye nko gutunga urutoki nka gutya mbaye nko gutunga urutoki hariya nkongera nka rugarika gutya iyi niyo nyugute yitwa da da subiramo kane subiramo ku nyuguti enye turangije kwiga iya mbere ni A kabiri ni V gatatu ni C kane ni da gatanu ni yitwa E kiganza cyawe gihagaze gutya ngire ngubutse kiganza cyawe gomba kuba kimeze gutya noneho E izintu kuraza nk'uzina nka gutya noneho uze nkufata nka gutya noneho umuntu ubuse nkaho uhagonda uhagonda kugira ngo E igire noneho urutoki uruzane gutya E ndakuno kizimeze E E E E E ni E gutya gatandatu ni nyugute yitwa fa fa ubwo yo iroroshye cyane ndagusaba kugira ngo ukomeze uzisubiremo fa fa urabona ko urutoki nafashe muzana urunguru hejuru hasigare ku ruhande hasigare eshatu iyo niyo bita fa none turagerageza gusubiramo nyine gahoro gahoro kugira ngo tuzimenye neza iya mbere a kabiri ba gatatu
cha kane da gatanu e gatandatu fa a va cha da e fa a va cha da e fa ugakomeza nyine ukabyimenyereza gahoro gahoro ariko ndagira ngo none nguhereze umwitozo ushobora kwimenyerezaho muri izi nyugute esheshatu turangije kwiga iya mbere ushobora kwandika iyitwa bebe ubwo tujye kwiga icyo bita spelling ni ukwandika nyine cyangwa se kwandika ukoresheje ururimi rw'amarenga urugero na nk'izina ryawe cyangwa se n'indi zina ry'ikindi kintu runaka ushobora kugenza ute kwandika ukoresheje ururimi rw'amarenga spelling cyangwa se kwandika noneho turahera ku izina ryitwa bebe urandika va wandike e wandike va wandike e va e va e bebe kabiri turandika dada turandika da dukurikizeho a dukurikizeho da dukurikizeho a da a da a gatatu turakurikizaho izina ryo mu rurimi rw'icyongereza ryitwa def mu rurimi rw'icyongereza mu marenga bayikora gutya ariko def byandika gute wandika da wandika e ukandika a tena ugakurikizaho na f dusubiremo da e a f tera ku zina rya mbere dusubiremo twimenyereze gato a ba cha da e fa ushobora no kujyana gahoro gahoro a ba cha da e fa none tudusubire muri amazina rya mbere bebe ba e ba e gatatu dada da a da a dada kane gatatu def di cyangwa se da e a f ndagusaba gukora subscribe kuri ubumwe community center ufite igitekerezo wakwandikaho hasi tukagufasha muri rurimi rw'amarenga tuzakomeza ubutaha n'ibindi dukomeze hasi turangize alphabet urakoze cyane imana iguhereze umugisha mwinshi cyane bye bye